Bakunzi ba Ntare Comedy rero, tukaba tubazaniye umutumirwa, akaba ari icyamamare. Tuguhaye ikaze kuri Ntare Comedy. Yego, ndabashimiye, ndabashimiye. Ni ukuri nifuza kongera kubana nawe kabisa. Okay. Twagiye tubona comedy nyinshi mwagiye mukora zagiye zicaho hano, mumaze igihe mudakora. Nagize ikibazo ndibaza ni ukubera iki nta video muheruka kuduha kuri Ntare Comedy? Ikibazo cyabayeho, sibyo? Bagiye badutera ama copyright nyine, batubwira ngo dushishurize abandi, ariko sinumvisha ukuntu tuzishishuriza kandi dukora izacu. Okay, nabyumvishe. Ubwo mwaragendaga mukirebera Nyagiso, mukareba za ba Regisi, ba Patino, Rero dukora mugahita gahunda mushishuramo dukeya, zacu, muzana dukora gahunda mutereka zacu, kuri YouTube. Dukora gahunda zacu twebwe. None copyright na strike numvishe mwabibonye muti? Nyine ubwo ukuntu byaje, nanjye nicyo kintu ndi kwibaza ubu ngubu, nanjye ubu ngubu. None se ubwo turabibona ko nta video muheruka kuduha ngo kubera icyo kibazo cyabayemo. None se kizakemuka ryari? Abakunzi ba Ntare Comedy bitegure ko bagiye kuzongera kubabona ryari? Ntabwo guhera ku wa mbere bazatangira babone boro zacu, tuzongera dusubukure, twongere dukore bundi bushyashya. Kandi bihangane, kandi barakoze kuduha subscribe, barakoze kudushyigikira tu. Okay, barakoze kubaha subscribe no kubashyigikira. Kuba ndahanganda ndabashimira. Ahangeze no bangejeje. Nibo bahakugejeje. Nahise ngira ikibazo ndibaza, ni dutangiye hita nkubaza ibibazo, nta nubwo wigeze wibwira abantu. Ese uri muntu ki? Ni we nyiri channel? Ushinzwe iki muri Ntare Comedy? Aha, murakoze. Ni njye nyiri channel, ni njye ubikuriye muri makeya, ariko nkaba nifashishije n'undi muntu kumuterankunga ku ruhande nyine udufasha tu. Bitewe n'uko muvuga izina. Ufite umuterankunga, niyo mpamvu nabonye waraje mu minota ingahe subscribe 100 zirenga. Oya, bihita byirukanka, ntabwo twe dutinda. Buriya iyo uzi icyakuzanye urakora cyane. Nta nanjye njye gukina. Ntabwo waje uze gukina kandi ukina comedy. Nyine hari imikino itandukanye. Hari ukuntu umuntu akina, sibyo, akaba yakina mu bintu, akaba yabigenza gake gake nyine, wajyana na gahunda afite. Ugerageza ariko uze no kutureba, ntabwo turi kureba isura yawe, ntabwo turi kumenya ngo ninde uri kutuvugisha, nimba ari uko kamera ntabwo uzimenyereye. Kamera se ni inyamenyo y'abantu, niyo mpamvu. Ukuvuga ngo ndimo ndagusekera, wareba amenyo ugahita utinya. Ngira ubwoba. Iki kiganiro ndumva tugiye kugihagarikira aha ngaha. Ntabwo byakunda. Kubera iki bitakunda se? Utinya amenyo, kandi ngewe nikundira kuba ndi happy. Wishimye muri make. Rero nasi ubwo ko ni nyamenyo, ubwo turabikora gute? Ubwo tugiye kugikora twirakaje. Niko bigiye kugenda uko. Ikiganiro tugiye kukinutsa oya, Tugiye nako kukinutsa. tugiye kugihumuza, tugiye guhumura. Udatuma abafana bancira hose. Oya, ntabwo wapfa kugenda. Udatuma abafana bancira. Ngo mwagize ikibazo, babatera ama copyright, y'ama strike, bituma mudakomeza gukora. Byatumye tudakomeza gukora, ariko ntabwo twahagaze muri makeya. Twari turi kureba, turi ku makinga sure ikibazo kiri. N'ubu ngubu ntabwo cyari cyaboneka, ariko ndizera ko ngewe ku wa mbere tuzaba twatangiye kongera gukora boro zirenze ziri hejuru. Ubu se ni ukubera iki mwe mwatinze bingana gutya? Murabona iminsi iciyemo ni myinshi cyane. Kuki mutahise mubikurikirana ngo mujye mubikurikirana? Nimba babateye copyright, mubirebeho, mubimenye ngo ni copyright, ni strike, tugomba kubisiba ako kanya kugira ngo dukomeze tubone video. Urumva hajemo ikibazo, sibyo? Hajemo ikibazo cy'uko wenda ntabwo nari mpari muri iyi minsi kubera impamvu z'akazi zatumye ntaboneka cyane, ariko nabwo ntabwo nabyitwaza, kuko abafana banjye ntabwo nababwira ko ari impamvu z'akazi, n'akazi umuntu yanakareka, ariko nyine byabaye ngombwa ko umuntu aba aretseho gatoya. Uvuze ngo ni impamvu z'akazi, ndibaza ni abantu bahora kuri YouTube bakora amavideo, baduhereza video, nta kazi bagira? So bashobora kuba bagafite, sibyo, ariko afite agatandukanye n'ako mfite. Ni ukuvuga ngo YouTube ubu ntabwo ari ahantu ho kugira ngo ube wahakorera akazi.